Mu gitabo cy'Itangiriro, ibice 16, umurongo wa 19, haranditse ngo: "Kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho." Bivuge ngo hari ibyo Imana yari yaramuvuzeho, ariko ntabwo yari kubigeraho akiri muri Uri y'Abakarudaya, akiri kwa se wacuruzaga ibigirwamana, akiri mu miryango yabo, mu mico yabo. Ntabwo byari gukunda, kuko bari gukomeza kumwanduza, nawe agakorera muri kamere, ntabashe kwizera nk'uko bikwiriye. Niyo mpamvu Imana yamukuye muri kiriya gihugu.